Twagiye ya mwambonye, nizere ko mumeze neza, sibyo? Mwabibonye? Siko mbona ushaka kuntura wowe hasi wowe. Ariko dore turi kuri kamera. Wamaze nimba ari kuri kamera. Twongeye gusuhuza abantu bose bakurikirana channel ya Power Comedy. Uyu nguyu nawe ni icyamamare, muramuzi rwose. Muri iyi minsi niwe tugiye kujya dutwikana do. Ya mwambonye, nizere ko mumeze neza, sibyo? Mwabibonye? Ya. Mwandika muri Ndabakunda cyane. comment. Uyu nguyu noneho ni nawe mu besto wanjye. Mwandike muri comment, ese turaberanye? Umva we, ntabwo ndi besto wawe. Uri besto? Wewe. Ubwo urabihinduye mwana. Ndi inshuti yawe isanzwe. Basi reka ngujye n'agatebe. Uwo uranterwa. Okay, twagiye. My best friend. Mwah! Gusa nyine Mwamubonye? nizere ko mumeze neza. Gusa nyine ndabikundira cyane cyane cyane. Ikintu nababwira cyo, abakobwa mukora uburaya mujye mukoresha iki? Agakingirizo. Namwe murabizi. Ubu se wakagenda? Wambwiye si nkaka wakambikiye, dore Waretse ngaka karamwawe. nkakaguha, Dore ngaka, dore ngaka, dore si ngaka se aba yabumbikiye. None se Abantu mukora umwuga w'uburaya mujye mugendana kondomu. Se njye nagenda kizimba? Umuntu agomba Ibeshye. kwitwaza Manukira. igikoresho. Witushaho. Murakabana utu ngutu tugufasha kwirinda indwara zigiye zitandukanye, zigufasha kwirinda imbyaro zitateganijwe, zigufasha byinshi cyane. None se umuntu adukoresha gute? Se nk'ukanyambika turebe. Kuramo nyine, kuramo. Kuramo mwene muzehe. Kuramo se nyine. Ushaka ko mbikorera imbere ya kamera? Nk'uko mubibona rero, ikintu nababwira cyo nyine, abantu mukora Sex. ibintu sex, yes, urakoze cyane. Utu tuntu tuzajya tubafasha buri kimwe cyose, sibyo? Uraducuruza se? Ariko nanaducuruza. Kwamamariza Minisante se? Ehe, nanaducuruza, ndaducuruza, it's okay. Rata mujye mumbera abakiriya, ndababicuruza. Ahubwo vuga ko ucuruza iki? Gacuruza intuza kati. Ubwo ucuruza umuzigo. Ndakwiya. Uyu muntu acuruza Wamaze. umuzigo. Wamaze, wamaze. Niba ubona ari mwiza, byandika muri comment. Aha, good. Niba ubona afite nyashi, nabyo byandika muri comment. Sha, Kandi niba wakenera ikibazo mfite, nta nyashi mfite niba ushaka no zirenze. kumuteza imbere, uyu nguyu ntabwo ahenze, ni inote ya 5 yonyine. Gatatamuke mu nyakatsi nawe we ntazakwica rata. Gusa nyine ndabikundira, ariko mujye mwibuka ka ehe, nimujye mwibuka ka niko buzima bwanyu.